The Zoom TV 24. Yes, in the Zoom TV, my name is Didas, the Zoom, like, comment, subscribe kabisa. Turi kumwe na MC Buryohe, meze neza Dida. Ese bundi kukiba kwita Buryohe. Nuko ndyoshye ibitaramo n'ibindi nyine mu kazi kanje. Okay, Buryohe na interview rero. Buryohe turi hano wenda kugira ngo tukubaza amagambo cyangwa se tu video twagiye dusirikira cyane ku mbuga nkoranyambaga. Turi kuvugwa mo Aline Gahongayire cyangwa se twagaragaye Gahongayire babikurikiranye bavuga ngo yishongora kwitangazamakuru. Abanyamakuru biriya bintu mwabyakiriye mute kuba Gahongayire yavuze ko atari ku rwego rw'itangazamakuru ryo mu Rwanda? Okay, nyuma y'iretere wabonye ni barwa yaciyeho ahantu hose barayimenye nyine y'urugaga rw'abanyamakuru, ariko ngiye ubwo navuga ku giti cyanjye ngiye ku giti cyanjye ukuntu byakiriye nabonye ari nk'ibintu byo kwishongora. Kuko Aline Gahongayire biriya bintu yavuze yaba yarirengagije cyane ko mu Rwanda ariho bamucurangiye indirimbo, yaba yarirengagije cyane ko abanyamakuru bo mu Rwanda aribo bagiye bamufasha muri kariyeri yo kuririmba, kuko abahanzi benshi cyane baririmba bakaba baririmba ariko akaba atari umustar cyangwa atari ku rwego nk'urwa Aline Gahongayire. Kubera icyo kintu nyine ntago ari ibintu bisa neza, niyo mpamvu ntabyakiriye neza, mbona ari ibintu biteye isoni. Icyo mwibunde mutishimira ni iki? Nuko Gahongayire yavuze ko atari ku rwego rwanyu, nukuri yavuze? Yes, no kuvuga ngo nukuri cyangwa yarabahimbiye? Yaraduhimbiye, twe turi ku rwego rwiza man. Media yo mu Rwanda iraryoshye cyane, urumva Rwanda rwacu n'uburyohe, ikoranabuhanga twararizanye, ibintu mbese birarenze. Turafata umuhanzi twamuvana ku rwego rumwe twamugeza ku rundi rwego, kubera ko indirimbo ze twazikinnye, iyo interview yayikoze yabashije guhura n'abafana be, yababwiye imigamba bafitiye. So kugira ngo ajye kuvuga bavuga ati njyewe mbere yo kuvugana nabo kwanza nuruhe rwego, ninde muntu ugomba kumbaza ngo umuntu uri kumbaza ngo genzashakira ngo ni muntu ki? Yarishongoye nta kindi nabona narenzaho tu. Kirango Gahongayire yabikurije kuri video wenda cyangwa se ku makuru ngo itangazamakuru cyo mu Rwanda cyamubajije ku bigendanye n'ubuzima bwe. Wenda yaba yararengeye se cyane kuri mubaza ku buryo abastar none se niwe wa mbere babajije ibintu biri deep y'ubuzima bwiwe. Nuvuga ngo abastar nyine iyo abanyamakuru tuba tugomba kubabaza, uramubaza ukamubaza kugira ngo abamukurikiye n'abafana be bamenye byinshi kuri we, none se kuki yabaye umustar. Niyo mpamvu bagomba kubazwa. So ntago numva rero impamvu nimwe yatuma iyo udashaka gusubiza uravuga ati nta kibazo ntago nsubiza, ariko ntago ugera inyuma ngo wongere uvuge ibindi bintu wishongore uvuga ati reka abantu bo mu itangazamakuru ryo mu Rwanda. Yahise ana pointinga kuri rimwe kimwe mu bitangazamakuru byo mu Rwanda, ahita kivuga ati njyewe tinjya hanga ati reka. Okay, wenda Gahongayire uri umuntu ukurikirana ibintu bya entertainment, hari abahanzi uzi bagiye bishongora ku itangazamakuru. Si wabibonye? Reba urugero Jay Paul igeze kugira cya aravuga ati abanyamakuru ni haravuze ngo namadebe. Aho byamugejeje nawe arabizi. Na n'ubu ingaruka z'ibyo bintu bisigisigi aracyagenda byumva, kubera ko bagiye baravuga ati ntabwo tuzongera gukina indirimbo zawe, nta kintu tuzongera kugufasha niba ariho faveri runaka. Abanyamakuru bo mu Rwanda n'abana beza kandi bakunda music y'u Rwanda, ko bari mu rugamba rwo kuyivana ku rwego runaka no kuyigeza ahandi hantu. Niyo mpamvu ubona za televiziyo zikina abahanzi, niyo mpamvu ubona abahanzi na bamwe batangiye gutwara ibikombe, kubera ko baragaragara. Ntabwo watwara igikombe utaragaragaye. Niba za prix de couverte dutangiye kuzegukana, nuko kugira ngo utware prix de couverte nuko ugomba kuba waragaragaye. Hari ahantu runaka wagaragaye. Ntago rero wafata indirimbo ujye kwicuranga mu nzu wawe cyangwa mu modoka yawe ugendamo wenyine ngo uzayimenye. Niyo mpamvu utagomba no gutesha agaciro abagukorera icyo gikorwa. Sore mu bantu bakurikirana abahanzi cyane hano mu Rwanda, ese Aline Gahongayire ku rwego rwo kwishongora ku banyamakuru ku buryo yavuga ati njye sindi ku rwego? Ntago bishoboka. Nta muhanzi uri mu Rwanda ukorera umuziki wo mu Rwanda uri ku rwego rwo kwishongora ku banyamakuru uvuga ati njye ntago nkeneye media yo mu Rwanda. Arayikeneye kuko niba aririmba Ikinyarwanda akaba aririmbira mu Rwanda, akaba aririmbira abanyarwanda, akeneye ko iryo tangazamakuru ryo mu Rwanda cyetse nakora itangazamakuru intuza ye, ikinyamakuru cyagakora TV ye cyangwa radio ye akajya zicishaho. Ariko kuvuga ngo kubirataho nta muhanzi uri kuri urwo rwego mu Rwanda rwo kuvuga ngo njye ntago nkeneye itangazamakuru ryo mu Rwanda. Niyo mpamvu udakwiye kuryishongoraho kuba umeze kose. Ubwo se ntiyaba wenda ari umujinya w'umunyamakuru Isongo Star yamubashije byatumye wenda
iyo ugize umujinya muri interview ntago ugeneralize nagushyira muri rusange ngo ushyiremo n'abatabirimo uhita pointinga nyine ukavuga abo bantu gutya na gutya na gutya na gutya nababonye ariko kuvuga ngo umuntu ngo nta muntu mu Rwanda ngo wambaza ngo ibi ni ibi hoya naga ari byo kabisa. Wabonye uko yavugaga cyane video ziri ku mbuga nkoranyambaga yabanje kuvuga ati njye ubundi ndi mwiza ati ndabeshya ni mwiza pe ni mwiza abanyarwandakazi ni beza aririmba neza n'umunyempano afite n'abakunzi benshi ariko ntago yarakwiye kuvuga kuri yo. Okay, wenda dusoza ni iyihe nama mugira cyane cyane n'abahanzi nyarwanda by'umwihariko wenda Aline Gahongayire? Njye by'umwihariko nshize kuri Aline Gahongayire nkuko yasohoye video cyangwa nkuko yakoze video njye niko nabigenza ku giti cyanjye we ya video yarazengurutse ahantu hose njye ndi nkawe nakora nk'iyindi kubona umusitani nkakora nk'iyindi mvuga ati mbisobanura cyangwa nsaba nk'imbabazi niba kuko biragaragara ko arabo byakomerekeje batari n'umwe batari n'ababiri niba arabo byakomerekeje ibyo byose azabashaka abarebe agira uburyo abasabamo imbabazi cyangwa babyumvikaneho kuko bitari ibyo ari ukuntu nawe bitameze neza nk'umuntu w'umukristo tu nk'umuntu w'umukristo nagaba kwiye kujya mu bibazo kwanza nta n'impamvu yo kujya muri izo beef ubundi umuntu wa gospel ajya muri ibyo bintu gute ni ibintu nyine sinzi mubona yaratambikiriye rero ntago yagiye mu bintu bye. Ushimire cyane buryohe kandi twizere ko n'undi munsi uzagize ukaduha ubusesenguzi hano ku makuru ari kugenda avugwa. Urakoze cyane Didasi ewana ndabashimiye cyane. Miss Josiane ndaho nyine mureba gutyo tu nka Nyongo nyiraho ni Nyongo nk'izindi Nyongo nyane ukuvuga Muslay Queen mu kirimi cy'ubu ngubu ariko cyane njye nyine nihariye n'abaji banje. Tugushimire cyane MC buryohe azajya abana natwe mu comment twishi cyane kuri trending so tugenda tumubaza tubwire what is going on. Now my name is Didas, the Zoom TV 24. Keep watching, liking, subscribe and share. Gahongayire ubushize umupira hasi kiri umupira hasi ureke kuwutumbagiza otherwise rwose ubona ibyo kwishira hejuru banza atari byiza uretse na Gahongayire no mu bundi buzima si byiza kwizamura. Umuntu yaciye umugana aravuga ngo wishyira hejuru nk'avoka ujye ubona kunizamuka mu gicu ngo umuyaga ukakumanura umuyaga akayaga gatoya ariko ntago tumuciriye urubanza. Ikindi kandi wenda twemera ko ashobora kuba wenda yarabivuze atari yiteze ko bizagera ahangaha ariko yabivuganye ubukana. My name is Didas. Nawe utarakanda subscribe kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.